Umugoroba mwiza rero ku banyarwanda mwese aho muri muherereye hirya no hino aho muri mu turere twose tw'u Rwanda uko ari 30 arya se 30 ra mirongo itatu ngo natubaze na cyereka niba rutundi wenda ushaka kongeraho ndavuga uturere turi mu gihugu hagati okay tugasuza n'abandi noneho bari mu ntara ya gatandatu irere hanze y'u Rwanda ikiganiro ni isura y'umunsi nkuko mubimenyereye mu muri kumwe iherereye hanze y'u Rwanda se amwebwe muri munzu y'u Rwanda ewe yatere mu Rwanda mw'imbere hari hanze urambikubaza hari hanze y'u Rwanda akaba no mu Rwanda no mu Rwanda naba ari munzu mu Rwanda abari mw'imbere nyine mu Rwanda mw'imbere abari hanze mu bita mu Rwanda mw'inyuma eh ni mu Rwanda inyuma abazi ikinyarwanda muzadushakire nyaboneka ko umuntu yaranjarenjinze yari barunjarenjinga Oya. Ati ya mumbwira ngo tuba hanze hajya mwe mwumva muri munzu. Ntabwo kontrere. Ariko baravuga ngo kontrere yo hanze yose ari munzu. Ikinyuranyo cyo hanze ntabwo ari munzu. Ngeho nzi ni munzu. Ikinyuranyo cyo hanze ni mwimbi. Cyangwa twituba ngo hakuriye imipaka. Oya. Hirya no hino rero mwese muduteze amatwi muri igiciro gikomeye kuri twe aho ni ku 105 n'igice kimwe radio Imanzi ndetse no kuri wa 3@ radio Imanzi @.com. Mwese turabahobeye turabayambiriye abafite ijoro abafite kumanywa abafite igitondo buri wese nyine icyo tusiye nuko muri inshuti zacu z'akadasoka amajwi yo mumaze kuyamenyera ni mama bini amani bina emiti emiti ariko ni imiti ivura iki mwaka byara mwe ntabwo bifatana nzaba numva ntabwo burabifatanye ni imiti Ndiye atewe imiti kuko wabagane. Nyine bazambwire iyo imiti ni imiti. Ngo nyine no gukora umuti nyine ngo kwako. Ari nubwo nyine Emmanuel babashyize mu Kinyarwanda. Eh Manudi, ngo yari byabye, urabigaruye koko. Iyo ti ne Emmanuel babashyize mu Kinyarwanda. Ah, mukunda mane bagenze. Emmanuel ni imiti se? Fati iyo ti yawe. Ariko rero reka mbabwire. Bisa bana sanari Emmanuel mu Kinyarwanda. Dore ni hano mu byiriwe bivugwa, ubonabonye ko ngo ubushakashatsi bwakozwe ni n'umuryango utegamiye kuri leta bwagaragaje ko ngo politike y'itangazamakuru mu Rwanda nyine oya bavuze ko igiye kuvugururwa bakavuga ko ubushakashatsi bw'ihuriro ry'imiryango itanga ubufasha mu by'amategeko Legal Aid Forum bwagaragaje gutinya kuvuga icyo umuntu atekereza no kwibuza gukora inkuru bikomeje kwiyongera Uza muri ubu bushakashatsi bakagaragaza ko inzego zihagarariye itangazamakuru ni uruvunga nzoka. Ni nyinshi ubwo nuko baba abanyamakuru wundi ntituza utu. Ndabanga izo nzego Minarokera dushinzwe. Minarokera dushinzwe, RMC iradushinzwe. RGB iradushinzwe. Ubwo mbese rimwe na rimwe ugaba se harya ubwo RGB dushinzwe gute? Ubwo ikibazo cyo idukorera iki Minarokera idushinzwe idukorera iki? Hanyuma RMC yo birazwi cyakoze ni urwego rw'abanyamakuru rw'igenzura yo ireba ibijyanye n'ibyo dukora ikamenya ngo ese twaba dusitaye hari ibyo twaba twakoze wenda bikennye hari ibyo twibeshyeho se ibintu nk'ibyo ngibyo no nubundi kanakora bukemura mpaka hagati niba hatangajwe inkuru abireba ntibabyumvikaneho umwe akavuga ati wanyanditse nabi ibyo nakubwiye naga ari byo wanditse cyangwa se ibyo wavuze ikagerageza kubamo hagati aho ngawe ikabikora bukemura mpaka ariko gusanga ikintu nyine nubwo itegeko nshinga ryemera ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo ariko ngo haracyarimo ikibazo kubijyanye n'itegeko ry'itangazamakuru ryo guha nako ryo gutanga amakuru kuko ubushakashatsi bwakozwe buravuga ngo byo nyine n'amategeko ariho arebana n'itangazamakuru atuma habaho kwiniga ubwabyo kuko ngo usanga nubwo bavuga ko ngo wenda ngo nko gusebanya ibyo bita defamation ngo byakuye mu byakuye mu byaha mana byaha mu Rwanda ariko hakaba hari andi mategeko nubundi ujya kureba ugasanga nubundi bisa naho bigihari mu buryo bavuga ngo buri direct ahari ariko nubundi bikaba byatuma umuntu adashobora gutanga igitekerezo yisanzuye kandi nanone bagiye ngo banagarabonye yuko urabona hari abaturage bajya batanga nk'amakuru akaba yahamagara kuri radio se runaka akavuga ati hano iwacu bimeze gutya na gutya ugasanga rero kubera ko abivuze abayobozi bamwirukanseho batangiye kumuhohotera kubera ko yatangaje ya makuru kandi noneho ikindi banavuga bakaba ati se ko iri tegeko ryawe bwivuze ko abantu bagomba gutanga amakuru ariko ugasanga nta gihano ryateganyije ariho ubona abanyamakuru bigenda bibagora bushize nabyo twarabivugaga batanga amakuru bakirobanurira ku butoni bakirobanurira abo bashaka guha amakuru abandi bakayabima yes abandi bakayabima ibyo rero urumva nyine birumva ubundi nk'uko abanyamakuru batandukanye bagiye bagaranira n'ibi bitangazamakuru bo baravuga bati
80% kwijana by'ibyo abanyamakuru bakenera ni inyungu z'abaturage. Yes. Ngo none 20% bikaba inyungu ya leta yo kumenyekanisha ndoke kubwira abaturage ibyo bateganyiriza. Yes, ibyishaka ko abaturage babiye. Yeah. None aho urumva ariko bikaba ikibazo niba babishinzwe badashaka kugwa ayo makuru, niba umuturage na ubwe wenda kugira ngo atangaze n'ikibazo kiri wabo cyangwa se ikibazo yagize. Yego. Agitangaza ariko yikandagira. Avuga tahaha ati mana nyagasani. Nubaho nta bwisanzure bafite bwo kuba bavuga. Mbese ntibinturukeho yabaye ntibinturukeho. Ntaba ari ngiyewe bituruka. Burya nabwo iterambere ry'igihugu ryaboneka. Mu gihe hari umuturage abone ibintu ariko badashobora kubivugaragaza. Mu gihe rero nitangaza makuru bwaryo nabo babashaka kubona ibintu bwa badashobora kubigaragaza. Kugira ngo wenda abandi baze kubimenya binyuze muri wa muyoboro nyine witwa itangaza makuru. Nkimara gusoma iyo nkuru rero nari maze kubona inkuru yanditse ku Museki urumva ivuga ngo Burera haravugwa ruswa mu mafaranga yageneye abahoze ari abarembetsi. Iyi nkuru nayifunguye ndayisoma abarembetsi n'abakikubaza ariko babandi batunda kanyanga ntago bazi oya ntabazi ubwo ntabwo barose babazi nge ndabazi abana bazi ibyumba ubura bazi aha ariko ubu inkuru ngiyeho ntiwayibona zaba indi bakabaye bakivuga ni ukuvuga ngo ni hari uhita wibaza ese bayimuhanaguje kuko hari ikintu kijya kibaho ngo hari umuntu ufite hariya niba ari eponje niba ari igiki umunyamakuru amaze gutangaza inkuru undi akahita amubwira ati vuba vuba ndavuze ngo kura kuko niba kare yagaragaraga uko biriho inkuru ijya kugera ku rubuga abayishinzwe bayinonosoye bakabona ko ikwiriye kujyaho bakayemeza ikajyaho kuko bemeza ko umuntu uturuka inyuma akavuga hari undi muntu uri hanze y'igitangazamakuru wakoze iyi nyine aho urumva niba hari bikiriho ko umunyamakuru wavunitse kuko inkuru iranahenda burya kandi inkuru iravuna yataye isukari arimo gutara ya nkuru yatakaje n'amafaranga kuko kugira ngo ugende niyo aba ari na telefone wagiye gukoresha ama interview ayo mayini tuba wayaguze wafashe iyo time uricara urongera ufata iyo computer uricara papa uradoda inkuru yawe urayirangiza urayigeza ku rubuga nyine urayitangaza abantu batangira gusoma undi nawe akabaraje yiruka ngati mva ndavuze ngo none ahangaha hanagura ubu tuvuga gira vuba mpumbye none ari inkuru none wibaze bikubayeho bikakubaho uyu munsi ukibaza umwanya wawe wataye ukibaza iki ukibaza ikintu warufite fact zose kuko burya gutangaza inkuru ugomba kuba ufite fact ukibaza ikintu warufite fact zose zituma utangaza inkuru yawe warangiza wabona ukuntu bayigusibishije uharye ubwo ntabwo wacika intege ari uko ugwa mwana n'abanyamakuru namwe murakomeza kabisa ikintu kigaragaye inkuru ubwayo yavugaga kuri ruswa hano nawe wahita utekereza riga n'uwaje kuyikuza subwo wajya kure kuko urumva ni ibibazo ariko bo baragaragaza nyine ubushakashatsi bwako cyakoze mbungira mihigo peacemaker umukozi ushinzwe ibijyanye n'itangazamakuru muri Minaloc akavuga ati biragaragara ko kuko amategeko igihe kigeze kugira ngo avugururwe cyakoze ibi byaravuzwe cyane ko babona ko igihe kigeze cyo kugira ngo amategeko arebana n'itangazamakuru avugururwe ko ari byinshi byafasha ubwo rero ati biragaragara kandi natwe tubirimo tugiye kubikora ariko rimwe na rimwe nyine bakakubwira ngo tubirimo ariko ni nziza muri ya mbogo ibigomba kubonekamo aho hafi tubirimo kuko ubundi tubirimo ituma abana batiheba bakagira ngo mukecuru dani nyine tubirimo ni wa muntu bagiye kuburara umwe bajyaga bavuga agateke stream abirimo nawe burya ababirimo ababirimo abana bagahinda bagasinzira aya kubera icyo cyizere kikaza kubasinzira nako ku cyizere ubwo rero nyine na tubirimo burya na kanyakeza ikinyagitoye na kanyakeza ategereje imbere yacu ijambo tubirimo na kanyakeza nyine baba bagusinjirije bo gake ububabare wari ufite ikimero gitaha ngo tuzabikora bworoshye ubwo urumva abantu benshi bahindutse aba anesthesiste nta warubara tubirimo ariko ndimo ndabona rero hano hawa hari inkuru isekeje bo ntabwo ari ugusetsa mu by'ukuri ariko uburyo iteye iranditse ngo benerity ubukungu bw'igihugu buzazamukaho 10% umwaka wa 2021 urangira ubwo urangira ni ryari uyu munsi turi ku itariki 23 sigaye nyine kimwe kimwe urangira bivuze ngo ubu ngubu ubwo bukungu bwatangiye kuzamukaho cyangwa iryo 10% iryo 10% ryavuzwe barimo barashyiraho umutemeri neza ko niko sasigaye nka 0 n'ibice 0 ikibo kirimo kuzura barimo barashyiraho umutemeri noneho barangiza inkuru igahita ivuga ngo abaturage bati ntaho tubona bizava kuko turakenye
ngaho bahuze rero abacamanza mwigire hino ako nkaho neze bamaze tugeze kuri kanga yo kujana tumenye ko muri ubwo bukene bizemera umuturage wa mbere ati nge ntabyo ntabwo mbihamya nta nubwo mbibona ndahamya ko ariko akunda ibintu biba bimeze nabi mu rugo ariko umupapa akabwira abana ko ari byiza ntabwo nemeranya nabo bimari ku bukungu buzazamuka undi akunga ati buzazamuka ari uko iki cyongererezo kigenjije amaguru make birashoboka imuguke mu by'ubukungu strato Habyarimana ati kuvuga ko rero ubukungu buzazamuka kandi abaturage bavuga ko bakenye ntabwo kuzamuka ku bukungu hari aho bihurira no gukena kw'abaturage kuko ubukungu bushobora kuzamuka kandi mu by'ukuri hari abataka ko bakenye ariko hari ababa bakora kandi binjiza umushinga covid arabavunguka abandi bapfa ibyago bya bamwe bumugisha ku bandi cyabunguka nibo bake ariko bakunguka kandi bikabarwa ni bake ahubwo turimo baketwe Ebinimo bake. Zabwo barimo. Ziko na amana arimo. Afite kampani iri ku. Ariko ikigaragara cyo bura rimwe na rimwe ibintu nk'ibi birimo amaformule ngo yakozwe n'abahanga. None ariko ukareba nyine bari abantu badutanze imbere ngo badutanze mu kibo bakaduhaza intore. None ukibaza uti izi formule nyine bo bafite uko bazikoze n'abaturage babo bafite aho bageze rimwe na rimwe ariko reka nkubaze mabe ariko formule nagari bimanuka impera z'uyu mwaka formule nagari bimanuka ndabizi si sabahanga mwicara se kugabanguka tugifate ngo akatugashire hano ngo abantu tujye ngo tugabanye ngo abantu tujye bimenyezo hano cyo gukuba nuko abona abantu bicara bakazipanga ukayubaka formule nigeze nibaza ubundi imibare ubundi bayitekereje kuko je nibyo nkaze ya formule zo mu bushomeri ukajya kumva ngo ubushomeri ngo bwaragabaza ngo mu Rwanda ngo ubushomeri buri kabiri kwisha mpanga data kandi wareba mwisi butuye ugareba abafite akazi ni bangahe nabo bagafite barakabuza nyine ugasa mwisi butuye abantu badone n'abashomeri bwabo ni babashije kubera covid nyirizina kubera ko abakoresha bahombye barabirwa none hari n'abarimo kugataka kubera inkingo mama be waretse kuvunika ejo bundi twavugaga ko mu mpera z'umwaka ngo ibiciro bizabigeze he igihe tuvuga ikibazo cy'ibitoki batubwira ukuntu ibiciro ngo uyu mwaka uzarangira ibiciro byose bigeze hehe hasi bimaze kugerayo rero mu cyumweru kimwe kibura ubwo wowe ujya ku isoko zimeneza zimbarire ndazikeneye basubire bongere baturebere niba koko ibyo badusezeranije byakozwe oya zimbarire ndazikeneye gusa urumva nyine haba harimo nge ibyo mvuganye n'abamaformire ubu abo rimwe na rimwe ubanze urebe tuvuge abakoze iyo formule ikoreshwa ese bayikweze bicaye cyangwa bahagaze ku ruhihe nkingi icyo gihugu bari bicayemo abaturage bacyo bari bafite imibereho imeze gute niho misigara nibaza ko buryo byaje neza abantu bose kubibwira umuturage nubwo bari abahanga ngo mu by'ubukungu ariko kubwira umuturage ngo bwarazamutse kandi wa mugani ntabwo abona iwe kandi wajya no ushobora gusanga koko nk'uko burimo kuva ngo nibake bashobora no kuba batanu ariko bagatumbagiza yes kubera ko ntujye gukora ijanisha ryabo average yabo irayitiza n'ubutindi bw'abandi niko akuntu ushobora gufata umuntu umwe wirije miliyoni ukatuzana abandi binjije 10 10 10 10 wajya gukora average yabo bantu ugasanga buri wese ngo yinjije nka 300 kandi n'umuntu umwe umwaka badafana umwe ufite ayo mafaranga yose cyangwa ufite ubwo bukungu bwose aho rero niho ikibazo kiba niho abaturage nyine banafite ikibazo iyo nk'iyo formule kuyikoresha kandi noneho iyo barimo kubipresenta babakubwira ko ubuzima bw'igihugu bumeze neza barabigaragaza neza kandi n'abo bantu batanu bameze neza iyo bibari bigaragaza neza ariko mabi ariko izo formule nyine izo formule zikoreshwa gutyo kuki abo bahanga ahubwo batagukora formule mpuzamahanga ahubwo niba bisaba ko unayijyana muri laboratoire mpuzamahanga kugira ngo bayemeze ariko bagakora formule igendanye n'imibereho nyakuri y'abaturage bakagiramo uruhare mu by'ukuri ngo yes afazaruka kuko nuvuga ngo ubukungu bwazamutseho 5% umuturage ahagaze koko avuga ati buri wese 5% ku buzima agendeye ku ngero ariko ubona cyangwa se nuko abyumva nawe akabona nyine cyangwa nibura niyo bitaba ngo birose ariko umubare munini ukaba wemeranya n'ibivuga nibura mwabi bishobora kuba wenda bavuga ngo bwazamutseho sibyo niba ninjizaga wenda tubara 3000 ku munsi sibyo bakavuga wenda ngo bwiyongereyeho nkasanga nsigaye ninjiza 3200 urumva icyo gihe nabidefana nanjye bavuga ngo hari ikiyongereyeho urumva ariko uri gusanga
majority abenshi mu bantu bararira nibyo bari bafite byarataka ndimo ndakubwira reba nisibo nitwirirwa hano mu bacuruzi uyu bo byaratworoheye dusigaye turebera mwisibo yego ndeba mwisibo uyu munsi urasanga niho abantu batatu ariko abajene bangahe bafite akazi ni kibazo harimo abapapa bangahe bagatanga erega mama b statistique nago igo harimo abamama bangahe urifata wowe bwawo ukara muri class abantu biganye abo mwasozanye kuri 50 uri gusanga bafite akazi ni nka batandatu n'ese urashaka kumbwira ko kuko nubundi statistique ni sampling urumva nawe ubwa wikoreye statistique itusanga ntabwo ibintu byazamutse iyo turi gutara makuru hano mu bacuruzi nti birirwa barira nibatubwira ngo ubukungu bwabo bwagiye hasi barakubwira ngo baririza urumva abashinyaguzi iyo bagiye kubikubwira neza baravuga ngo bari bari kwiriza rero birirwa bakora ku note se icyo okay none wa mugani hajye abaho no kuza yagira igihombo kimuriza hajye abaho no kuza batwere akoma bide gani ariko nyine urabona inyanza uyu we yasanga murima w'urumoje avuga ko ari umuti w'inka ariko rimbi mubwira uri kubyumva abantu bakwiye kumenya rwose amategeko kuko buri muntu wese ufashwa ko arahinga hindura tunda bika undi cyangwa gurisha mu gihugu ibiyobyabwenge cyangwa urusobe rw'imiti ikoreshwa ahabwa igifungo cya burundu ariko ndababwiza ukuri uyu musaza nubwo yabivuze nyamara urumogeje ubu ntabwo aribwo dokitangamije si bwatubwira ko bagiye guhinga urumogi wanu ariko birasabwa amategeko yarwo nyine nibyo dokita murangira arimo kuvuga ahangaha ariko ku rundi ruhande urumva dokiteri ngamije minisitiri w'ubuzima yatubwiye ko urumogi rugiye guhingwa mu rwanda rukazayaruzana n'amadovize sibyo yego ariko hari ubundi umurima mwatangiye kuruhinga muri hedi njye ni ukuri ndishakira ku muti kuko uragera ku muganga w'umuspecialiste akwandikira uwo muti reka nkubwire niko bavuga dr nanone dr Sezibera kiba muri minisante iki kintu cy'urumogi nawe yigeze kukigarukaho bavuga bati bareke mu rwanda baruhinga erega urumogi ni umuti ahubwo ikibazo n'abarutumura barabirirwa barutumura bakoresha umuti nabi nibo rero batumye umuti wari wose iyo urengeje urugero uba ikibazo ko ushaka gusanga nyine oya niyi meti oya birabyo ntago bigomba kurenza urugero iyo wabitumye mu mazuru sha ntago rwo nyine ngurumva ni kwikosha utarwaye utarabyandikiwe noneho iyo wikosha utabikeneye ni mpamvu bavuze yuko ugomba kwegera umuganga ubundi ni umuti wabinywe nk'ubu ubifashe ukatogosa n'urugero cyangwa ukavuguta nk'uko uzi bavuguta umubirizi cyangwa umuravumba ku gacumbi kandi cyo kibazo bavuguta umuravumba gutyo ubundi ukinywera ku gacumbi eh nuvuga ngo ariko ikibazo nyine urumva leta yo yemerewe kuruhinga leta yemerewe kuruhinga cyangwa se leta yemerewe kuruhinga cyangwa se leta ubu ni muruhinge n'umurangiza muzarukoremo umuti y'ingu yuvura inzoka noti bya bindi batumura mu mazuru n'ukuri ndababwiza ukuri bazawukore tujye twigurira abazi uburyo babemeze nk'umuntu ufite amakuru y'ukuntu uvura uya njye ndabizi ariko ni ukuri ahubwo tubwira abona icyo nari nkeneye none se wagize ngo uyu musaza arakubeshya ntiruvura inzoka ntabwo ari bya bindi byo gutumura mu mazuru ni ukuvuga mwebwe bari ubuziruko iyo bavuze urumogi mwumva za mbuto ngo ni ukurura roringa pasta teodori jena javuga mu kintu urakaroringa roringa bimwe mu roringa mu gapapuro niko ruriya rwo rurica ruriya ni cyo bwenge nakandi k'icyatsi ariko ka kandi togosheje mu mazi ibibabi togosheje nko mu cyayi cyangwa ugasonga mu bugari mutuzi twa kumbe nawe mwebwe ibyanyu ni ukurori ni ukuri ahubwo uwo muti wawudukorera oya ni ukuri rwose leta niruhinge noneho idukorera uwo muti bawushyira mu macupa ashobora kuba hari ahantu bagiye batangiye kuzinga ntese si bari babyemeje ko biri kose ashobora kuba hari ahantu uruhinge ubu rero umusaza wabona yarumvise ngo babyemeye agahita yihingira bamukuri cyane barebe niba ari icyo kibazo ahubwo bamubungabunge bamushakire n'ifumbire ihagije aho hantu tuhagure dr murangira yavuze ngo urafungwa burundu kandi itegeko ni itegeko basi bamuhe utubabi duke yajyane nakundi oya buriya se n'ubundi ntibamutwaye ariko mbese imana ngo ribu nyine ifite uko izabigenza ariko cyo ni umuti tu gusa leta niruhinge vuba izanaryi twihera ariya mazi yarwo aravura pe avura ibintu byinshi cyane kandi rwose usibye no kuba wenda narabonye abo rwakijije ariko barunyweye mu mazi noti za mbuto urubyiruko rujya kuroringa oya ntabwo ari byo ndi kuvuga ntabwo ari ya myotsi urubyiruko rutunguwe ruriya rugo rurica rutuma batuma utwe ahubwo bakabona tukarya mu bugari ariko rero ngo polisi yasobanuye impamvu abapolisi batatu bayo barekuwe n'urukiko yo igakomeza kubafunga umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera ati oya
yabisobanuye avuga ko bo bagira amategeko ya polisi ifite ko igiye nabijyanye n'imyitwarire nyine y'abapolisi niyo mpamvu rero ati muri polisi gukekwaho ruswa kuyirya ntabwo ari imikino bifite ingaruka zikomeye ibyo abapolisi barabyiga iyo bari mu mahugurwa yibanze yari bato cyangwa ba ofisiye yaba stati yihariye n'amategeko agenga imyitwarire arabiteganya kandi yigishwa mu mashuri ntabwo gukekwaho ruswa cyangwa kuyifata ari imikino ari ibintu uvuga gusa ngo bizarangirira mu nkiko ingingo ya 37 ya stati yenga polisi y'u Rwanda iteganya ko ikosa n'igihano cy'imyifatire y'umupolisi ntaho bihuriye n'icyaha n'igihano giteganywa n'amategeko ahana ku buryo igikorwa kimwe cy'umupolisi gishobora gukurikiranwa ku kazi no mu bushinjacyaha mpari nka rero ku mpande zombi ndakurahiye ni hatara ariko ubwo ngo umwavoka yavugaga ko nyina abunganira aba bapolisi ngo twegwe ngo abakiriya bacu ntituzi yo bari ngo twavuye mu rukiko ariko bo bakoze akazi kabo mu rukiko babagiza bere ya modoka ya DPU mu rukiko babagiza bere sicyo bari bahembewe se mu rukiko babagiza bere igisigaye bajya kuburana na boss ko hari niko kazi cyakora baba barahawe amahugurwa kuko niba bari buguweho ariko kuyikunuganugaho byo rero ni ariko kubera ko nahoze mbona ngo muri bwa bushakashatsi buherutse gutangazwa na Transparency International Rwanda ngo byagaragaye ko ruswa yo yiyongereye ariko ukibaza kamera nizere ko zabikemeye none ntaraho bagihurira n'amamodoka kamera ugazo nizo zikwandikira kasa ugahita babisoza noneho kamera bagiye ukaza kubona ukabona risiti kunoza ya kamera ntabwo zandika amakosa yose ubwo nuko ukubaza ko nta byangombwa ufite mbere ho byari bikaze we mbere byari bigoye mbona uko ubigenda ikoranabuhanga rigenda bikemuka ariko mbere barabivugaga no mu gutanga amapermis amaprovisoire ariko ubu ngubu ni ugukorera ku ikoranabuhanga amashini kagukosora ugahita umenya ibisubizo byawe ukikomeza ako kanya ugahita witaho uvuga uti ndatsinze cyangwa ndatsinzwe ndongera nsubire kujya kwiga ubona bizagenda biza nyine hamwe n'ikoranabuhanga ari kugura byuma nyine ko umuntu agomba kujya ajya mu gipolisi wiyemeje atari ibyo byo kuvuga ngo ubushomeri hanze haburimo buraryana none kubera ko bagiye kwangaja reka njye icyo kirenge nkibwira abantu kuko hari abantu bazi ko urumva kujya mu gipolisi ari ukuvuga ngo nabuza akazi reka njye hariya buriya umutekano ni ikintu ugomba kujya mu gikunze benshi barawugendana ariko iyo usohotse umenya ko bitandukanye ni ikintu ugomba kujya mu gikunze kandi nanone uzi aho ugiye uzi inshingano ugiye kujyamo kuko ntabwo inshingano z'umutekano nicyo kintu gikomeye kibaho mu buzima bwawe ariko niyo mpamvu niyo training ibaho mu gihe runaka ubundi ukavamo wazanye hejuru y'ibyo batojwe nibagende niyo mpamvu uzabona nk'ejo bundi ntibavugaga amagara ngahe basize kuwa gatanu cyashize igihe hari habaye inama nkuru y'abapolisi bakuru bavuga ngo basezere inama magana abiri na mirongo inani afande mukuru IGP Dani Munyuza ariko uvuga ati ni benshi kandi koko abantu 400 bose rega ni benshi rimwe twibazaga tuvuga ngo wananiye polisi mwaka byane agiye kubona mutwara sibo mutwara sibo se mutwara sibo bazamushobora ubundi mu nzego z'umutekano ni ahantu umuntu akwiye kujya koko uzi ko unawe ubwawe wizeye disipurine yawe ukavuga uti ndiyizeye niba ugiye kujya mu disipurine nuko nawe wiyifite kuko icya mbere bari abantu turabubaha twebwe abaturage ni ukuvuga ngo ashobora gukoresha icyo cyubahiro muha n'igitinyiro afite akaba yangirira uko ashatse aramutse abaye ari umuntu utagira disipurine rero aba agomba kwitonda abanza kuyigira kugira ngo ayitoze n'abandi areka kuko ntabwo ajya gutoza abantu kidafite kuko nizo nshingano zabo reka ni ugutunganya disipurine yabo n'abo babahanwe gutya yaba bo yaba n'imiryango yabo burya ntabwo baba bishimye ibaze noneho niba ushobora no gutekereza ngo ese ko kasho cyangwa gereza isanzwe iryana buriyo mu nzego z'umutekano y'ibimenyetso yihariye urumva ko nta busivire burimo ngo abiringi imana ya isirayeli mubambwire ko yabategetse kwikingiza urwa kane yego pasiteri ndamukunda cyane ayiwe bamurike duhari umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'umuco n'urubyiruko hanyuma aragenda yigira kuri twita mu nkuru bakavuga ko ngo kuri sosho mediya nyine ku mbuga nkoranyambaga biracicikana pe haracicikana ikintu cyitwa kovide ikintu cyitwa gushimangira ikintu cyitwa gushimangira abantu mbese umva byatogose ku mbuga nkoranyambaga
nuko umunyamabanga wa leta nawe baraje ajya kuri Twitter ye arangije arabandikira atanga ubutumwa arababwira ati abanga kwikingiza urukingo na rumwe ngo Imana ya Isiraheli itazabarimbura mubambwirire ko iyo mana yarayitegetse abayisiraheli kwikingiza urwa kane mukingirwe mwitabarira amagara kuko ibyo ubugingo bizaza nyuma yo kubaho si nyuma yo kwiyahura Imana y'i Rwanda yadutegetse kwikingiza rugweme maze hasi muri commentaire koko yewe data we umba harakunguka wa mbere ati hanyuma se ko numva utanga ubutumwa uvuga ngo ni Imana y'i Israheli hanyuma ukasoza uvuga y'i Rwanda izo zombura zihuza uti mushinga wa COVID aho bigeze abayobozi bakwiye kwicarira cyangwa abacurabwenge b'iki gihugu bakwiye kwicara ubu ndasige bakareba bakavuga ati iyi COVID yaje ikaza muri 2022 ikaza mu kwa gatatu igatuma abantu bavuga bimwe mu kanya bakivukuruza igatuma bavuga ibindi mu kanya bakavuga ibitandukanye igatuma imyanzuro ishoreranye nk'itandatu isohoka mu cyumweru kimwe abacurabwenge bakavuga ati rero none itari kirageze wa mugari niba ari n'imperuka reka tubwiza abantu kuri ukuntu umushinga uteye bityo hato buri rushobora no gusanga nyamara turimo turenganya abayobozi kandi wende umushinga uhari neza umushinga uhari ufite ABC kizasohoka kizakomeza n'iki aruko niba bavuze bati se ubwo mugani wawe twese icyari bati burakire atubwo twagiye niba ari ukuvuga ngo mwese gusutame shu tukaba twageze hasi niba ari ukuvuga ngo murambarare cha tukaba twamaze uri kubyumva no kubanga ibintu bikwiye no gusabanuka mwa bantu kuko ntushobora kwibaza ndakubwiza ukuri hari umuntu ufite ubushobozi bwo kugenga uyu mushinga nta muntu wakwemera kuvuga ibintu mu gitondo ngo nimugoro agaruka avuga ibindi reka kuko iyo ugiye no kubikurikiranye batavuga ni nabo benshi buri batavuga ni bo benshi abicecekeye bafite ibyo bafite ibintu bavugira aho ngaho mu rugo akabateka ibi ni ibiki kuko ni benshi cyane nguko nagiye kubona mbona abantu comments zabo nk'ejo ya nkuru twasomaga ngo muri Sweden arenga 600 wamaze kubashyira amaze microchip abandi bakaza batirekiri n'ikoranabuhanga risanzwe bo basanzwe barikoresha abandi kuri mbuga nkoranyambaga babastari bazwe atumva rero narazikingije zose n'urushimangizo narushyizeho ariko iki cyo muzakingiramo wagihungira hehe ariko abantu bafite ibyo buba kuri iyi nkuru babonye ukomantere bagiye bakiraho oya none ubu ni se wabihungira he tubona bwijanyije ukuri kuko bona uko byagenda kose nabonye na gavana w'iburasirazuba Afandi Gasan arababwira ati nyaboneka iminsi mikuru ntabwo ari igihe cyo gukora ibyo mushaka ahubwo ni igihe noneho cyo kwitonda cyane kuko mwarabibonye nk'umwaka ushize ukuntu ubwandu bwahise butumbagira ahubwo Kigali disi byakurikiye twarabibonye itajya no muri guma mu rugo ariko kiriho cyo turi muri iyi si turi muri iyi myaka njye simpamya njye nta na kimwe niti bihuha ahubwo icyo mvuga cyo nuko nyine bigomba gusohora tusempurema naho mpagaze ibindi njye ndinde wo kwinyeganyeza wo kubusanya n'amabwiriza y'umushinga ibintu ni bibiri niba ushaka kujya mu isoko ukeneye gucuruza ukeneye gukora vuga ngo niba ushaka kubaho ukeneye kujya mu ukeneye kubaho hano ku isi oya none se uzaba utajya gusaba serivisi ejo sinagiye kwisaba no serivisi aha harugurura ukeneye kubaho ase ko ninjira ukeneye kubaho hano ku isi batibanzuza n'icyo gihe none mu modoka ni gitse express ubu ni modoka ni wayinjira urumva ukeneye kubaho hano ku isi uko biri kose harahandi tuzabaho sure ko ngewe kubaho nabiboneye aha harahandi muzibabaho uretse ibyo bihuha ahubwo wahoze utubwira ngo abandi bafite gahunda yana aho tuzi ni hano mani marisi sari umuntu wari watuye iwacu mu ijuru ubundi barabanga iwacu mu ijuru ubwirwa ko n'icyo atari iri hano ngo turacumbitse ariko nta urajya ngo agaruke ku bwimbi oya nta uratubwira ariko nta n'ubihagazeho n'amaguru abiri ni dabihuha nyine wabwene mamani nubwo muzasanga ari ryo mwicariye ushobora gusanga n'iringa ariryo turimo ahubwo murimo muraryitwaramo nabi ubundi kiriho buriya abaturage n'abayobozi tubikwiye kwicara tukigira inama nk'abaryi b'imbuto
tubabwije ukuri nta mpamvu yo kwirirwa mwinangira kuko kwinangira byo ntibikunda ntibinashoboka nibyavamo urumva ko muri Israel batagiye gukinyira urwa kane hano ho n'urwa gatatu bamwe barimo kugenda baseta ibirenge bavuga bati bici n'ibici bati none se ko turi kwikingiza n'abakingira twese tukaba gushimangira nanone nirwo ruri inyuma ntabwo se bakuga ko urwa gatatu bazaruduha iko kumanangira urwa gatatu yabivuze ariko urwo n'urwo gukaza nyiruruganda urumva ngo ahara ko katabuze kuri social media ngo ntabwo bihagije kuba warakingiwe eshatu ahubwo n'urwa kane rurakenewe ngo yego nibihagije kubera impamvu n'urwa kane ntiruhagije rwa bikakongera ubushobozi ngo kugira ngo bikongere ubushobozi umubiri wawe urwane kandi na kugira ngo urusheho kumererwa n'urwa karindwi rurakenewe ubundi rega ntabwo ngo ari nyinshi ni nka 12 gusa nibura ariko yewe kabashije guhita atara ariko bakavugana none gakire ka buri munsi aho uzajya none turufata buri munsi buri muntu afata gakire buri munsi ahubwo bakavugana none ngo nta muturage uzongera ngo kwimurwa mbere yuko ahabwe ingurane aka kantu karisaba rwose nyuma yaho komisiyo y'uburenganzira bwa muntu yatangiye raporo yayo mu nteko ishinga amategeko Ine kushinga amategeko yatangiye guhamagaza inzego zitandukanye izibaza ku bibazo byagaragajwe na komisiyo birumvikana muri bimwe rero mu bibazo byagaragajwe harimo n'iki kingi cy'abaturage bayihaye cyo kubimura batarabona ingurane ariko minisitiri w'ibikorwa remezo yavuze ko rwose hari nk'umuti ko batazongera ahubwo ikintu cyanandangaje ngo yatangaje ko ubundi bajyaga basaba inguzanyo yo gukora ibikorwa remezo inguzanyo bakayemererwa ikanabageraho bo badafite umushinga no kwibaza se aburya ari amafaranga twebwe mbona amabanki atayaguha amafaranga umushinga niwe ubanza kugaragaza mbere bakawiga bakabona ko uwo mushinga uzunguka hanyuma barangiza bakabona kuguha amafaranga naho kumbi igihugu cyo burya bajya amafaranga nta n'umushinga gifite kuko yasobanuraga ko ngo icyo gihengo bigatuma tujya kubanza gukora inyigo no kugira gute hanyuma ngo tugakereza n'abazakora ibyo bikorwa ariko ku rundi ruhande nk'imihanda hari igihe bagenda bagakora expropriation noneho kubera za ntambi bagenda baturitse ugasanga n'abo basigaje zarabasenyeye cyane zikatigisa cyane ugasanga nyine ibikorwa bishira kandi bose mu bijyanye n'uburenganzira bwa muntu nabo ntibazabura kugaragaza ibibazo byabo ariko ukurikije uko yabitangaje ni inkuru nziza cyangwa ari igisubizo cyiza ku baturage kuko icyo dutegereje ni kugira ngo ese koko bizashyirwa mu bikorwa bizavuzwe ariko nibigiye gutangira gukorwa muri 2021 2022 kuko si revision budgetaire barayirangije ubwo tuzategereza mu kwa karindwi kuko aya mezi atandatu yo ntacyo nkwijejemo ubwo ni ugutegereza ingengo y'imari ingi zarangira mu kwa gatandatu kuko urikumva ko raporo ya komisiyo yaje ubu ibisobanuro byatanzwe ubu tukareba ko mu mwaka 2023 bitazongera kuba ko tutazongera gutari inkuru z'abaturage zivuga ngo batwimuye ahubwo na mbere yo kujya ngo bavuge ngo nta uzongera kwimurwa dahaye ingurane ahubwo barebe n'abandi bose bimuye badahaye ingurane babanza kureba ibyo birarane hanyuma noneho nibamara kubikura bazore ikindi kandi nanone nizere ko atari za ngurane nka zimwe twumvishije ngo bagenere umuntu 2020 mu byo kujya gukodesha ari itegeko rya iyo se ni ari ingurane reka dahubwo ibyo nibyo nyine arimo kuvuga ko bigiye gukemuka ko ngo have ntabyo kukubwira ngo ava ngo afite ahandi hanagiye oya ahubwo baguhereza ikashi zawe ukajya kuhishakira yego ntatari ukuvuga ngo nibo bakurambagirije oya ujye kwirambagira n'ubundi baguhe ibyawe baba barimo kukwimura ni wowe baba wowe wahishakiye oya niko bibiteye rwose reka rero tuze kugaruka mu kanya ndere murabona harabura amasaha makeya ngo harya anniversaire bamwe ngo bati ni anniversaire abandi ngo azaba yavutse njye numva hari nabarize utuhinja anniversaire ya Emmanuel aba eh harya ni wowe ubu neza wundi uzaburya makeye nubwo nibazi nabanjye ariko ntago twavukiye muri Sweden nibazi nabanjye nzamufasha kubiserebura okay aho ni sawa ariko bo hari umuco usanzwe umenyereye wo kuvanga iminsi mikuru yageze abantu bakavuga ati ndakurya no head bati buriya tuzakora iminsi mikuru gute bimeze gute bitizabigenza gute bamwe batangiye gupanga amafaranga abandi bati twe tumaze umwaka dutanga igiceri cy'ijana buri cyumweru n'ibiceri bine bingana n'amafaranga 400 mu kwezi hanyuma kugira ngo tuzarye umuceri kuri noheli ese kuko ubundi ko iminsi yose igira amasaha 28 izuba rikava nk'ibisanzwe n'imvura ikagwa nk'ibisanzwe ni iki kiba cyabaye gituma abantu basesagura babifata nk'ibidasanzwe twateguye ni ukwishimisha umunsi mukuru wa noheli ni nk'agashyirahamwe kwiteza imbere tugomba kurya tukarya umuceri
twishimisha kwaguteza ko uri cyumweru rwatanga amafaranga ijana hanyuma ubwo mu kwezi tugatanga amafaranga 400 buri muntu tugiye kugabana buri muntu wenda umuntu urimo rimwe mwanya umwe yashobaga kugabana ibiro 10 uno mu kabiri akagabana ibiro 20 ijyo byadufasha no kugira ngo ikiri umuntu kigura amafaranga 900 cy'umuceri ariko ubu ngubu kuba twatanze amafaranga kera tugura amafaranga makeya kugira ngo mu minsi mikuru bataduhenda umusaruro turi kubona nuko twarebye nyine tugasanga abaturage bajya kugura umuceri mu gihe mu minsi mikuru no kubura ukabura tugiye gusanga dutekereza gukora agatsinda n'agatekerejeho nk'umuntu bavuga reka nkora agatsinda abantu bajya bibona mu biryo noneho dutangiye twakoresheje amafaranga ijana nk'uko bisanzwe tukajya dutura igiceri cy'ijana buri munsi wa mbere noneho zisaha tugezeho tugeze ku munsi wo kugabana kuri uyu munsi buri muntu afiteyo amafaranga wenda agera ku 5,200 bya buri mwaka ubwo ngubwo nyine twatangiye itariki 11 z'ukwezi kwa mbere turangirana n'umwaka none ubwo ngubwo ku munsi wo kugabana ugiye gusanga umuntu usanga yakabaye afata nk'ibiri 8 ariko iyo tugiye gushyiraho za nyungu butuma twaragurije abantu usanga nyine turi mu biro 10 ubwo ngubwo rero turi kugabana neza nta n'ikibazo gihari iminsi mikuru ni ukwigabanyiriza amafaranga kugira nyine tube twarahuguze ku biciro byo hasi nyine bikadufasha mu mirire akaboga n'andi matsinda y'akaboga turayafite twawutangiye mu kwezi kwa mbere ubwo mwatangiye iki ikimi na cy'umuceri tugiye kugabana nyine twatekereje kugira ngo umunsi mukuru n'ubundi turye umuceri ni ukugira ngo tuzibonemo umunsi mukuru wa Noheli biraterwa nayo buri muntu iyo agiye abona ubu turagabana mu kanya turatwara ibiro 10 buri muntu tuzayisoza neza ubwo twiteganyirije rero ntabwo iminsi mikuru yaza ngo dusesagure cyane twibagirwe kwizigama yuko iyo minsi mikuru ivaho hakomeza ubundi buzima ngomba kwishima nanone nkishima mu rugero nteganyiriza n'indi minsi izakurikira nyuma y'uko iminsi mikuru irangiye njyewe ubutumwa nahereza abantu nk'abo ngabo ni ukumva yuko yego ni umunsi udasa n'indi kuko ari umunsi usoza umwaka njyewe ubutumwa nabahereza ni ukwishima mu rugero ntibazarengere kurengera ni gute ni kwa kundi mwishima ugasanga bitejeje agisida mu gihe mu tubari muranyweye ugasanga mugize agisida muri gutaha ni ukuvuga ngo bishime mu rugero banakomeza kwirinda COVID-19 kuko iracyakomeje muri iki gihe cy'iminsi mikuru bakizigamira kuko no mu mwaka utaha nabo bakeneye kuzagira ibindi bintu bagura cyangwa se bahaha kuko muri iyi minsi mikuru hari benshi basesagura cyane basohoka bagera gute bigatuma amafaranga batakaza amafaranga menshi cyane ariko nabashishikariza kudasesagura kuko mbona biterwa ahari nuko babishimira ko umwaka urangiye bagiye gutangira undi bakumva ko bagomba gusesagura mbega kwishimisha muri make ingaruka bigira ni uko nyuma yaho bicize iyo bamaze kubura wenda kubura nka merivari y'abana n'ibindi bintu bitandukanye ni ibisanzwe ntago nzasesagura akamaro ko kuzigama ni uko iyo wizigamiye ejo wahura n'ikibazo iyo wizigamiye uyu munsi ejo akagutabara nababwira yuko bagomba kwirinda gusesagura kuko ntago ari byiza ntabwo njye nzizana uhera ngiye kuzibonane kuko ndi umudivasisite abadivasisite ntabwo bizihiza uhera ariko bonane umuntu arayiziza kuko aba arangije umwaka atangiye n'undi rero bibasha no kuba iyo n'umusengero ugasenga ugatangira umwaka usenga biragufasha gusesagura kera byahozeho ni ukwishima bavuga ngo noheli ngo akana kavutse bakanywa bakarya bakagura amanyama bakica amahene ngira ngo na n'ubu ngubu rero niko bikimeze ariko ibihe twaciyemo ntabwo bitwemera kuba twasesagura kuko nk'iki cyorezo cyabaye cya korona cyatumye benshi bagaragara kutizigama ugasanga bamwe batangiye guhamagara ngo turashonje baduhe ibyo kurya ubwo rero abantu bose bagiye bamenya ubwenge bwo kwizigama abantu ubungubu mu kwa mbere bajya gushyika umwaka ugiye kurangira
barizigamye bari mu bibina mu matsinda abatanga make make yo kwizigama ubwo rero uyu mwaka ugiye kurangira baraterana bagakora kontorori abo bagurije bakishyura vuba kugira ngo bazarebe icyo nabo umunsi mukuru mugihe abandi bazaba bafite icyo kurya n'icyo kunywa nabo kugira ngo bazagabane babashe kujya gute kuyitaho imiryango yabo abana babo bakabagura icyo kurya n'icyo kunywa bumva bashaka ariko bitavuze yuko iyo amafaranga bamuhaye agabanye ahita ayasizagura yose arongera akayasubizamo kugira ejo yahwa n'ikibazo akikenura biranasanze ari ubujiji ubujiji cyane kuko n'ubundi noheri ni umunsi nk'uwundi bonane ni umunsi nk'uwundi nta n'umunsi urenze uwo nguwo ugaruka ahubwo oke sinzi uburyo nabyita bo noheri ni umunsi nk'uwundi n'ubundi ntacyo yari asanzwe arya mu yindi mibyizi n'ubundi kiri buhinduke kuri uwo munsi ibo nibo muri karagatere zabo bishyiramo ni umunsi mwiza ako n'indi minsi yashize nawe yabaye myiza ko bararyaga barananywaga muri iyi minsi mikuru irangira y'umwaka icyo nababwira ukwitwara neza nk'uko leta yashyize amabwiriza abajya mu kabari bakabasha kwipimisha kovide ibyo ngibyo bagomba kubimenya ko binabujijwe kujya mu kabari utayipimishije kovide ubwo rero icyo nabifuriza ni ukugenda nko mu muhanda nkanjye w'umumotari ugomba kugenda neza wenda kunywa kanawurangiza ndi muzima ashima imana n'abandi bagenzi banjye nabo hirya no hino ukwitwara neza atazajya umuntu urangiriza umwaka muri gereza afunze ngo yanyweye kandi kunywa bihoraho ubwo rero ndibaza ko rwose bigenze neza twazawurangiza neza na cyose uburyo njyewe mbyumva bijyanye n'iminsi mikuru iminsi mikuru ni myiza kuba abantu bayizihiza ni byiza kuba abantu banezerwa iyo tuvuze umunsi mukuru tuba tuvuze ikintu kidasanzwe kiba cyabaye mu buzima bwacu ariko nanone kuba ikintu kidasanzwe ntabwo bisobanura ko umuntu atagomba kuba yakwizigama niba afite konti ngo abe yabikaho niba atayifite abe yatekereza buryo ki bwo kuyifunguza kugira ngo bibe byamufasha kuzigama ukunda gusanga inshuro nyinshi abantu mu minsi mikuru basesagura kandi amashuri ugasanga aratangiye nko mu cyumweru kimwe gusa iyo tuvuye muri bonane ubona ko hacamo nk'iminsi itatu cyangwa ine ukabona abanyeshuri bagiye ku ishuri mu byatangiye kuguza abuze ukuntu abigenza kandi yari yanezerewe mu birori njyewe numva wenda uko mbyumva nashishikariza abantu ko bitababuza kunezerwa mu minsi mikuru nibyo ariko bakanezerwa batekereza kurushaho ubuzima bukomeza imbere uko baba bari bubutware uko baba bari buzigamire uko barabuteganyiriza kugira ngo buzagende neza njyewe numva ari uko mbyumva kandi navuga ngo abari bunyumve bose mbifurije kugira noheri nziza n'umwaka mushya muhire noheri nyiteguye neza nta kibazo njya ntabwo njya nserebura wangu iminsi yose ngifata kimwe mu buzima bwanjye kuko kuri noheri hari umuntu uba waburaye hari uba yabwiriwe njye mbifata kimwe kabisa mbere nuko mba naramutse nkabona burije burakeye naho ubundi iminsi yose irasa ahubwo iminsi irasa ntabihwana none se ubundi uyu munsi habaye atari kuri noheri ufite icyo kurya urarya ntabwo noheri yaba yashize ufite icyo kurya urarya gusa icyiza icyo noheri twibutsa hari itandukaniro riba ririmo nk'indi minsi yose kuko kurya buri gihe umuntu ararya nta munsi n'umwe umuntu atarya rwose ntaba nyine nuko ari umunsi ubudasanzwe tuba dukwiriye kwishima ariko noneho niturengere cyane tuvuga ngo uyu munsi n'uyu mbese tukishima ariko niturengere njye mu buryo bwanjye uko nizihiza iminsi mikuru noheri nyizihiza mu buryo buri sipirituwere mu buryo ntekereza agaciro ko kuba umukiza yaravutse yarabayeho nkacungurwa ntabwo mbyumva cyane mu ruhande rwo kwinezeza mu mubiri nubwo nabyo ari byiza bonane nayo uburyo njye nyizihiza mba numva mfite gushima imana ko mba mvuye mu mwaka nkakomeza undi cyane ko ntacyo umuntu aba yatanze kugira ngo atere iyo ntambwe ave mu mwaka agere mu wundi ndanezerwa nibyo ariko nkatekereza n'ubuzima bw'ejo ko buba buri bugende nuko mbigenza njyewe ubutumwa naho abo bantu nuko bakosora icyo kintu mu buryo bw'imitekerereze ureba n'ubundi ntibinorohe cyane kuko bamwe na bamwe nta n'amafaranga bafite bitewe n'ibintu bya kovide niyo mpamvu navuga yuko ibintu byo gusesagura ntabwo bigezweho muri ino minsi kandi si mpamye yuko ino minsi mikuru igiye kuza ubu ngubu niba ushize bizaba bimeze kimwe ibintu bizaba bitandukanye kuko kovide yarabyishe yarabyangije mpamye yuko abenshi bisobanukiye mu bintu byo gusesagura batazabikora iminsi mikuru rero kovide itaraza hari ubwo abantu bakoreshaga amafaranga menshi cyane mu buryo nakwita nko gusesagura ugasanga abanyeshuri bari bagitangira mu kwa mbere ugasanga
minerivare y'abanyeshuri irimo irabura. Ubu ngubu rero ndatekereza yuko ibyo bitazongera kubaho kuko n'igihe n'ingengabihe yo kwiga isa nk'iyahindutse mu kono. Nicyo mbona. Oya ntago akaba umwanya wo gusesagura ukuntu nk'uko nguko no kurya bike ntago ari ngombwa kujya gusesagura cyane nk'ibyabihe byashize. Ngiye ku bwanjye iminsi mikuru nyiteguye neza ariko ibintu byo gusevinga no gusesagura ndahamya yuko nta kintu bizangiza ntago iminsi mikuru izagira igihungabanya kubyanjye. Ubutumwa nabaha ukuvuga cyane cyane nk'urubyiruko ni rwo ruri mu bintu byo gusesagura cyane kuko waba atazi ibintu by'ingaruka zabyo. Ariko ubutumwa nabaha ntibasesegure, ntibajye mu bintu by'ibigare cyane ngo bajye mu bintu byo gusesagura cyane. Nibanarya bazarye bingana n'ubushobozi bwabo ntabwo ari ngombwa. Wabizi iby'iminsi mikuru burya biterwa n'igihari. Burya cyane cyane ko nyine muri iyi minsi bijyanye n'ibi bintu dusohotsemo bijyanye n'icyorezo, cyane cyane ko bitari byanatungana neza nyine ngo bifate inzira nyayo bijyanye n'umufuka. ntabwo wasesagura ikidahari. Burya n'icyo kibashije kuboneka nyine umuntu ateganya ko iyo minsi iri imbere nyine nayo ari ngombwa ko igomba kuzagira ibyayo bikenerwamo. Ntabwo rero bavuga ngo n'utwubashije kubona ngo uradusesagura turangirane n'iyo minsi mikuru. Yes, ni radio Imanzi ivugira ku 105 n'igice kimwe. Kandi uko niko natwe twitwa kuri Twitter, kuri Instagram, kuri Facebook na YouTube. Ariko ku bantu bari hanze ushobora guhereza uburyo bwo kutwumva ni wa @radioimanzi.com. Utarajya muri Noheli. Bosco aravuga ati nabasuje cyane. Twamwikirije cyane. Ati twabahaye ikaze kuko twari twabategereje ati naho ubukungu rero bwo buzazamuka nyine mu mifuka y'abifite. Kuko utarufite ntacyo yabonye pe. Ati turi kumwe mu kiganiro. Urakoze cyane Bosco. Suze nayo abantu muri kumwe bose hakurya aho ngaho. Ubundi ikintu cya mbere buriya rero ibyo mwise iminsi mikuru nubwo ngiye nibaza impamvu muyita mikuru ikisumbya igituma isumba iyindi. Bamwe bati ibi byazanywe no gucuruza, bati ibi ni ibanga rikomeye ry'abantu bashaka gucuruza. Kandi koko ugasanga abantu bahinze koko Noheli baracuruza buri mucuruzi abarira ku gitiyo iyo nimugoroba Noheli irangiye. Nuko wenda muri iyi minsi y'amagani abaguri ibyo kurya. Kandi noneho ukibaza ese ikindi gihe ndamutse nambaye ikanzu ubunagura ngo nyambare kuri Noheli n'ikindi gihe nyiguze nkayambara batanahindura kuko sivuga ngo nabasha kubika umwenda ngo nkubikire Noherira umwenda umufite. Kandi wumva bakoteza igiceri cy'ijana cy'ijana kugira ngo bazagure umuceri wo kurya kuri Noheli, ubwo ni ukuvangwa n'amafaranga agenda n'agahantu amukanuza mu gasanduku anaga mu gasanduku anaga mu gasanduku anaga managamo kuri Noheli akazagashwanyaguza. Ariko bano kugira ngo akunda abantu barabikoze neza bayagira ikimina cy'umuceri noneho mo hagati bakajya banayagurizanya umuntu ufite icyakora akagira n'inyungu. Urumva byarangira ibiri icumi na onze mbara icumi by'umuceri ntabwo ari ibiryo bya Noheli gusa umwaka amaze gutanga amakontribusiyo y'4,800 kandi bazamuha ibiri icumi by'umuceri. Ati rero ukurikije ko cyaguraho niba ari 990 urasanga harimo inyungu. Afite n'inyungu cyane rwose. Amafaranga yatanze nka kontribusiyo agiye kugura uyu munsi yazara nk'ibiro 5 cyangwa 4. Aba bantu bo nta kibazo cyabo rwose. Radio Imanzi yalo muraho cyane. Oh, very sorry papa Messi. Urakoze cyane ariko turagowe cyane. Ntacyo gusesagura gihari. Oye ariko byo ntabwo kubeshya gusa ahubwo ikigari ikibazo kiribuze kuhaba ni intambara hagati y'ababyeyi n'abana. Birumvikana mwana we ntabwo abyitayeho. Radio Imanzi yalo. Yego ro. Yego. Yego. Aho byumva gute? Aha igatsibo tubwirire kandi mwana narumbije igatsibo ngo ngizuba ryaravuye.
Nimurejeje. Nizere ko mubasaguriza. Gatubwira ukuntu herere atari gusesagura. Nuko hari aho uvurira n'aho ubugeze. Rero kuko kubera ubaharaniye kuhagera uri amahoro, hari benshi baba bari muri gereza kubera byabacanze. Rero nashimiramo unaryoshye uvuga ati wendi no muri uriya mwaka uzangendekere gute. None se ntabwo wakwishima ubwo udakoresheje ibyo byose uvuga nyine gukoresha ayo mafaranga arenze ayo wari usanzwe gukoresha ku munsi. Urabona? Kuri Noheli hari nk'abantu mwa mwaraburanye mukabona. Sibyo? Ubu nk'ubu nyine njye tuvuga none ahandi Kigali. Yego. Ubu ni ngenda nkishimananaho nk'inote ya bitanu tukabirya. Ubwo nzaba nsesa. Noneho ikintu nshaka kumenya, kuki mu yindi minsi utamuhamagara ngo mwicare ntimwayarya ngo munezerwe? Mu yindi minsi hari icyo bita kwihugiraho. Ubu nihugiyeho. Nawe yihugiyeho. Sibyo? Yego. Ariko ku rundi ruhande twabonye umwanya wo kwishima nyine. None se gahunda zanyu uko ari mwe muzipangira, kuki mutapanga n'undi munsi uwo ari wose mudategereje uwo wiswe ngo umunsi mukuru? N'ubundi uko kwihugiraho ntabwo bivuze ko ari umunsi ari iminsi yose. Yego turakumva. Reka mbareka niko mumbarira mu mwanzuro namwe muze gushyiraho akanyu numve ko mubyumva. Ntacyo ugume kuri radiyo yawe. Sawa. Urumva nyine hari ikintu abantu bishyiramo. Badufashe nyine batubwire. Hari ikintu abantu bishyiramo. Harimo se kumfasha da. Ngo yewe njye simwibaza indi minsi. Nk'ubu ngubu urumva. Gusa ni imyumvire iba yarashyizwe mu bantu. Usanga abantu pe. Niyo wenda ataba ari wa muntu w'ubushobozi. N'ufite ubushobozi. Wenda ahantu uzabibone. N'ufite ubushobozi ariko akavuga ati byanze bikunze. Ahantu uzabibone. Kuri iriya minsi bita ngo ni mikuru. Ngomba kuzakoresha. Ahantu uzabibonera i Kigali nta bakozi tuba dufite. Baba bitahiye bigeze. Akora abika. Kandi ugasanga ni aravuga ati mabuja cyangwa databuja mbikira. Agakora abika, agakora abika, ukajya wenda azataguremo n'ingurube. Reka da. Yagerayo. Minsi mikuru yubaho. Uyu Kigali akaba atwikira sasa. Oya kandi n'ikindi gihe yashoboraga kugenda akabasura kandi akaba niba ushaka no kubagurira, niba ushaka no kubongera gute nk'ibyo muvuga ngo ni ukubatwikira. Nabwo ko wahatwika kandi hagakora. Oya ikintu ikintu ahantu bibera itandukaniro kubera kwitwaza iminsi mikuru. Nta kontrole mu kwizigamira, ntago baba ukwigarura cyangwa kwitangira. Ikintu cyose gita urumva aho urimo kwirukura. Ubundi inyama warya ku munsi mukuru ni nazo ziryoha kimwe n'izi nyama. Ahubwo ubwo bari baraje bazendere kuko ari iminsi mikuru. None se byabura. None se umunsi w'ubucuruzi. Erega abahanga bo barabizanye kugira ngo ubucuruzi bukorwe kuri iyo minsi. Abantu nkatwe inyama zikunda rero. Ubwo numva ngo mu minsi mikuru nibwo turi buziveho. Ko bazihenze turazirirangi. Nubwo ngo ubundi urese n'izo nyama n'ibindi bintu byose muri rusange. Nagiye mugura karobo se mukihumba. Oya twebwe ubusanzwe. Kera twari duturanye. Uzaba kubera ko ni inyama zidukunda. Kera twari duturanye n'urugo. Bakagura nk'inusu. Kandi barafite abana nk'umunani. None bamara kugura nk'inusu. Bagakora agasosi. Eh bagakora isosi. Ariko ubwo iyo nusu kabiza amara icyumweru. Oya n'abakongomani. Bakozamo ubugari. Karoba batubwiye ngo iyo bagiye kurya ubugari bashobora kwicara utetse inkono y'inyama. Cya gihe umaze gushyiramo igitunguru utangiye gushyiramo ibindi birungo. Akajya atungaho se? Akajya asura. Kabanza ari ukubabeshyera. Hariya ni ukubabeshyera. Hariya ni ukubabeshyera. Ariko bo gusa sinzi wa mugari n'ikiba mu nyama. Ariko kera ni imyumvire mbona ko aho isi igeze. Simfe na papa meza atari ku bundi byo dusesagura biri hehe. Ariko hari umuntu utabyitaho cyangwa niyo waba ufite ubushobozi buryo. Niyo waba ufite ubushobozi njye mbona simbona impamvu yo kuvuga ngo ni munsi rutini urushiki se. Uwo munsi urushiki. Ibyo guteganya ntabwo wabigera ku munsi. Usibye n'abanyamadini badushyize. Ubushize ku cyumweru njye nabaye mu kiganiro isoko twaje gusanga umunsi urutiyindi.
icyagiye hagakofi kanje kabyimbye cyageze neza kasonye cyageye nabonye kiraka nagikoze umunsi ni mukuru reka nabo byo minsi yose irangana igihe cyose umunsi ninjije ubari mukuru igihe cyose uhumeka ariko nyine urumva abahumeka bose ubona umushahara uvuga niba warawukoreye mu minsi 30 wahawe umwuka n'imbaraga ntabwo wawukoreye uwo munsi letrante icyo ndakonye uwo munsi ari gishimo ndahari ngira urumva kubera ko kuba imana yampaye amahirwe yo kuba nashoboye kugira icyo ninjiza siko bose bayabonye none urumva unakiriye ibintu by'ukuri ariko ntabwo ari mukuru byo kugira ngo nje kusesagura ni mukuru ndabirekona ni mukuru ndawurekonesa ndushimishwa n'ibintu byinshi mu buzima kandi bitandukanye ba busikiriho wa mugani simfe na ni covid yaratujemo itandukanye nyine ibintu byose birapfa ahubwo nge mbona nk'umuntu wimenyeye ubwenge hakiriho isaha ya saa sita ingamba z'icyorohejwe ibirori byo mu rugo byemewe yaguze izo nkone yitumirizaho umuryango we baririra barishimye none wategereje kuzabikora mu minsi ingamba zimufungiyeho urugi ntibeshye kabishwe bite dore ejo bundi barafashe ngo bagiye gusura umuntu urwaye covid basanga harimo bane none ngo bongeye barapima basanga harimo n'abandi batatu ariko rero abantu bakababwira ko mabwire ni ukuri abantu nabo jyewe kugeza uyu munsi ntabwo nibaza ko harimo abantu n'icya bamaze ubwoba kuva covid yatangira nabonye bayigaragaza abantu berekana abantu berekana n'ikihe kibazo dufite nyine kwa gupinga ugira ngo bose babaraho nyine ntabwo mbyumva ahubwo bishobora kuba tutanumva dushobora kuba tutumva ururimi babitubwiramo dushobora kuba tutarwumva covid ntabwo tuyumva nk'uko bayitubwira nuko ntabwo uburemere ifite ntabwo bose baramufashe kubwego rumwe umuntu w'inshuti yawe baramufashe ariko nawe ejo bundi mu mezi abiri nkabona ngo baragufashe hari uwo bafata inshuro irenze oya ariko uzi kuba noneho nk'aba bantu ubureba bari abafatiye muri wa rugo rw'umuntu urwaye covid ushobora gusanga bari yari nabo bamutsindagiyeho bakaguma bamubesita bavuga ngo mureka tuze tugusuze reka tuze tugusuze none yagira aho yabona baramuganjije akemera ukibaza nk'umuntu urimo kukubwira wa muntu wamaze kumubwira uti igihe barankoreye test basanga ndi positive ngo nze ngusure ese bagiye babizi ko arwaye atabimenya nuko uzi ko umuntu arwara ubusanzwe tukamenya ngo umuntu ararwaye ngo tujye gusura umurwayi ariko nyine uhita wibara yanjye nyagasani ni ikihe kibazo twifitiye kuko umva twabyanga twabyemera byaba umushinga bitaba umushinga byaba ubuhanuzi bitaba ubuhanuzi biriho cyane bidusohoreyeho ikiriho rero ahantu hose ibyo turi bwikore byose ibyo turimo twitwitera turashyima igeri turimo turaruhanya n'iminsi ibyo kuruhanya n'iminsi ariko dushatse twakwibera intama nyine nk'uko ngiye mbivuga ubu ni gahunda ngo mutame gahunda ni ugutama mukibera ibintu by'ibitama gatuza rwose nk'intama butama nuko hanyuma rero reka tugaruke mu kanya ariko amani aza nyine ngo yankangara ye noneho ubanza namenyemo amazi ashyushye yakora ivamo byakuzaho ni sawa Yes, turagarutse rero. I will always love you. Ugaru, uzahora umukunda meze. Yatari. Yakora murababesha we. Abanagageze muyindi. Ba Dieudonne mu gitondo na Joshua niwe nahoze numva Dieudonne ari mabwira Joshua. Ako sha. Abana bagabo bakera bararirimbaga. Ngo banze uko urukundo baruririmbaga. Ngo menye ariko nako bakundaga. Naho cha Joshua kikaje baza Dieudonne. Ngo none se ngo uyu munsi ntimukunda. Atabanza byarabaye pirate tu. Abanza ni bitiri. Ngo bazi ko bari ku. Oya nako bamubizi nyine bamumizi rwose ko ntaka. Ngo twa biri kose reka nyine dusire kibisi. Ni bivuze rero haruhita kubwira ngo ubundi si cyungu ubucyumwemerere ni iki? Nyine harimo agashimwe. Nta mwimerere ukibaho. No gushishura gusa ibintu byagiye. Ariko ni ibintu byose kwamuga ni ibintu byose Ibi byakiraje bifite umwimerere. Ni ubwenge bwo kubyikorera bitanyuze muri bwa buryo kera bayakorwaga. Mama yo. Ngayo nguko nuko rero. Kubita inkangara tuva. No ngaho ni mumbwire rero mwebwe babyeyi. Iryari umwana akwiriye guhabwa telefone. Dore ko baje mu biruhuko. Ni cyo eh sikwambuka ni topic izigiye we. Topic ari kuri sizi. Ni bandi ariko nakangutse. Ngiye kugira ngo Buri aragana kubera kudaruka kwiga ntago bazi ko biruko byabaye
ibintu byo kubanga ku rugaga gutangira uyu munsi bimaze kugaragara ko buri mwana ikiriho cyo ariko barabyerekanye no mu bushakashatsi ko abana bato ari bibi ko ha telefone cyo ni kimwe ubwo twabakuyemo baba byeyi bajya bahereza abana babo ama telefone mbese niyo yahindutse rya bikinisho bajyaga baha abana umwana yayiririye no n'umwana nawe washyiramo n'urufunguzo akakimereje aho hari umubyeyi nasaze igitelefone cye cyajanjaguriza kubera umujinya umwe yakimye umwana yagihereje umwana akiri mu rufunguzo umwe nari rufate ku beta hasi ikintu akazi kuko kimaze iki kasha abana ubu koko umva babakango se ubwo bakiri mu nda kandi na telefone ugasanga password yanavuyemo ntumenye ko yayikuye none so ruhikura mata kureba abanyiza kuri abana uyifata kuri ruhano bareba yes aba yaraje kuyibona ariko ikiriho cyo nuko uko byagenda kose abana batabo twabaze kubona ko ni bibi byaranagaragajwe n'ubushakashatsi bwarabyerekanye ni bibi cyane aho ikindi kintu rero nabo njewe reka nk'ubuhamya bw'ibyabaye rero natari kuvuga ngo ntaraho nabibonye ndi mu babyeyi nanjye bagiraga impungenge zo guha umwana telefone bo nk'uwanjye mukuru nayimuhaye ageze mu wa kabiri tronkome nabwo byari biturutse kuki byari biturutse ko bo agatelefone nari nzanzwe bimaranye iminsi ka kandi mihajya tukita ngo ikikumbe umwe gwato pamatushe karashe agatoroshe bo oya babwita ngo ikibuno busanzwe nyine bwa bundi bw'ubufimbo umwe wabuzize ubufimbo tubwita agatoroshe buriya bwose buri mu gice cy'agatoroshe noneho ubukoko nari naguze indi telefone ariko uyu umwana ati rwose mama wayimaye mbona afite inyota ya ariko nyangumva nago bindimo cyakoze bigeze aho ngaho aranesha niba ariko nabyita anyumvisha ukuntu nazayikoresha neza rwose atazayikoresha mu buryo bubi ndayimuha mbona ariko ntakimutwaye pe ntakimutwaye atangira kujya ahamagarana n'abandi banyeshuri bigana bageze muri vacances akababasha kuvugana nabo ukabona ko nyine bimumara irungu abari kumwe n'abandi akananya updatinga akambwira abandi bazajya gusura wenda duhene wacu azifite anniversaire ku itariki n'iyi se jyewe ntabwo mwama urushya nanjye nkazajya rugura agatike hafi bikagomba kuboneka na contribution uri ku byuma nyine ukabona ko gusabana n'abandi biriyongeye kwiyego noneho nyuma ariko ubwo urumva ariko ari umuhungu iyo bigeze ko umwana w'umukobwa aho yewe uhinda umushyitsi ariko nawe numvaga nyine nawe nzatindamo gake kumwima ariko kubera ko musaza we yari ayifite urumva n'abandi byahise biba nk'aho nabo bakeneye kuyikoresha urumva noneho bigeze aho ngaho nawe mbona ko nta n'andi mahitamo ahari nawe n'ubundi yageze mu wa kabiri segonde ndayimuha noneho ubwo umuto we yayifashe ari mu wa gatandatu primeri bitewe n'igihe akuriyemo kubera ko ikintu namaze kubona ubundi telefone n'ikoranabuhanga ridufasha gukora ibintu byinshi mu buzima busanzwe telefone ni nziza pe kuko idufasha ibintu byinshi umunyeshuri ayikoreraho agakora akayigiraho ndibuka umwana ari muri uwo muto yahawe smartphone ari muri primaire ari mu wa gatandatu primaire ariko ndagira ngo nkubwire ko byinshi mu byo wakoze muri exeta yabyigiye kuri iyo smartphone ye kuko yakundaga kujyaho akakoraho research cyane ni nawe muntu nahaye telefone nawe mwana nahaye telefone nkabona koko mu by'ukuri yayikoresheje ibyo kumubwira guhamagara washoboraga gufata telefone ukabona amaze iminsi itatu nta muntu umwe arahamagara ariko buri mugoroba ugeze mu rugo akaguha ripoti kandi ntayo wamusabye ntiyigeze namugaho tuzayiba ukumva ariko none se ngo nabonye ngo ukuntu umuntu ukumva afite akantu gashyashya yavumbuye uzi ko namenye ukuntu bavuga ijambiri niri uri kubyuma uzi ko namenye ukuntu ijambiri niri ryitwa wenda mu giportugal uri kubyuma kandi namenye n'uko barivuga kubona ko yashakashatse akashaka ikintu cy'ingenzi mu by'ukuri ukumva bisa utuntu yirirwaho nubwo wenda wavuga ngo barimo kuyiki aho kujya muri za je zisanzwe ahubwo wenda ashobora nko gutekereza akavuga ati wenda nk'ijambo kurya bavuga mu kinyarwanda turyita kurya mu gifaransa manje mu cyongereza yegute hanyuma muri giportugal mu kidage barivuga gute nkasanga yatondetse rigashyize aho utuntu turaho tutari twinshi cyane ariko ukabona ko afite uwo muhati urumva uwo nguwo niwe uzi umumaro wa telefone kuko telefone buriya tekinoloji yose wumva yose ibaho barayifashe bayishyira mu kantu gatoya ariko telefone cyane ibyo kompiyuta ikora byose telefone ibasha kubikora ni ukuvuga ngo ubundi abana tuvugiye no muri segonderi ntacyo bitwa iyo umwana ayikoresheje neza
Ikibeye ni wa mwana nyine uzayiha bo noneho waranyizuka namutererana ntubona umwanya wo gukurikira nego se ariko ukoresha gute kuko ikiza kinaba urabona ni izi social media buranya nkunda kubwira ababyeyi nti mubaho abana banyu baba hari umubyeyi ukubwira ngo ngiye sinzajya ngo kuri Instagram niho abana bawe bibi kandi niho abana bawe baba uzamenye uganira na ibyirirwayo nibyo babamo noneho iyo uhari ukabona ibyo yirirwa reba muri ya smartphone iyo ugize amahirwe ukitse imirimo uraza mugakoraho comment mukajya mubiganiraho mukabiganiraho kuko ndibukara urugero reka urugero uribuka igihe uri umukinnyi w'ikipe y'igihugu amavubi ariko kina no muri izi kipe zisanzwe sinshaka kubavuga amazina ni babiri byabayeho bashyira hanze amafoto y'ubwambure bwabo naratashye nsanga abana bose baratondekanye ku murongo niyo nkuru mbese bafite ariko je ntabwo nari niwe mu kazi kenshi ntabwo nari nabashinye umwanya wo kubimenya ko ibyo bintu byanyuze kuri mbuga nkoranyambaga no nyinjira ni mbere yo kumbwira wiriwe ati mama wabimenye habaye iki mbona harimo n'abarakaye harimo n'abarakaye ubone babigize person wagira ngo ni nkabo bashyizeho noneho barangije rero ngati no bwite tukwereke bahita bazana kubona barashishikaye bo manyereza ndavuga bo none se nyine nicyo kibi ikoranabuhanga rifite ibyiza byaryo ariko rifite n'ibibi urumva mbere abantu barakumburanaga niba ukundana n'umuntu wamukumbura ugafata ya bisi nk'uko bajya baziririmba muri za ndirimbo nawe numva mu gitondo muri baduka noneho ukagenda ukabura mukabura nimbona nkumbone adasigaranye amafoto yawe adasigaranye amavideo ariko ubikora murakundana hari minera ndende hagati yanyu kubera ko mukumburanye mushaka kurebana birumvikana nyine inkundo zo iyo byabaye ya misembura igenda igwa iruhande n'iruhande cyane kigaye cyabize nyine kirabira amavideo nkariya bakayatanga ariko icyo nabashije kuvuga naho nabarwe mu buzima ntabwo tuzi uyu munsi no gusubira inyuma izi saha nakuye umunota ndiho nzi byaho n'ibyasubiye inyuma ariko ibiri imbere hano ntabwo mbizi ushobora kuzakundana n'umuntu birashoboka kubera ko niko amarangamutima y'urukundo ateye rujyaho nyine akugira ikigoryi ugakora n'ibintu mu by'ukuri nawe nyuma wakitegereza muri uwo mwanya reka nyuma yaho gatoya njyewe ibi bintu wabikoze rero ukaba washiduka kuko waramuhaye video cyangwa se umwaravuganye we akari kuri coding aho utabizi mwaravuganye bimeze kuri niba rero ayisohoye we niba mwanganya cyangwa se akagukangisha akakuzana iterabwoba akabishyira hanze nta buzima bwarangiye ubuzima ntiburangiye kuko ikiriho yego bishobotse uburyo ushobora kubyirinda ariko sinzi ko mu rukundo umuntu uzabwira ko yajya mu rukundo rurimo apana bya bindi dukunda ku mibare atari ugukunda ku mibare akazanamo filozofi aramutse ari mu rukundo icyo twita urukundo arurimo akambwira yuko bitamuba bivuga ngo gukunda ni ukurindagira ubundi kurindagira ku bwonko niyo iriya nyayo ni ukurindagira w'ubwonko rwose ni ukurindagirana ndakubwiza ukuri uramutse uri muzima biriya bintu dukora mu rukundo ntiwabikora ntabwo bishoboka kirazira kikaziririza ibyo wabikora bishoboka noneho rero ni ukuvuga ngo ubuzima burakomeza urumva iki igikuru gusa wowe ubwo uba ubonye isomo uhita ubona isomo ubwo ubonye isomo ubutaha uzamenya wenda uko aho ujya ugarukiriza urumva kandi ikindi cyiza nk'uko uri umubyeyi izo mbuga abana baziriho nawe ukaba ubibona ugira ubushobozi bwo kubibona urumva icyo kintu uhise ubona agatopiki keza ko kubaganirizaho kuko urumva yesi ni ikintu nabubwa urumva bari babaye shoke ariko umwana abashije kuyifata arabibonye urumva kuko azi ko nawe utari uburi bunabibone n'ubundi arabikuzaniye urumva usanga nta kintu gihishwe amaso yawe isi batuyemo niyo nawe utuyemo kubaha diregisiyo nziza bizakorohera ubundi guha umwana telefone wakuyemo ba bandi wenda akavuga ngo bari mu mashuri abanza gusubiza hasi cyangwa se wenda mu wa kane kumanura hasi kuko buryo umwana wageze mu wa gatandatu wamwigishije neza uko akoresha telefone kuko bari abantu bakoresha amakompiyuta n'ubundi telefone n'amakompiyuta tugendana mu ntoki uwo rwose ntakiba ariko ikiriho ni uko umwana wawe mu gihe afite iyo telefone muganire kenshi umwigisha uburyo bwiza kuko iyo unamwigisha uburyo bwiza hari uburyo rega uburyo telefone nayo kuyikoresha bisaba ko bisaba dedication yo kumenya kuyikoresha
akamenya ngo umuntu yampamagaye ntamunsi agatangira kumbwira gutya musubizane umuntu yanyandikiye kuri social media yanje ntamuzi musubiza gute uri kubyo cyane none urumva cyane cyane yes nk'abana b'abakobwa bo abantu bahigama nimero yabo none baragwiga bo kamwandikira tamuzi akamenya ngo nzamusubiza gute cyangwa se nzamwikorera niba ashatse kubigenza gutya na gutya mbigenda ndamubloka kugira ngo iryo tesha mutwe ritakomeza kuza kunesha ukamenya ko akamenya ko ngo gufata icyemezo akanabloka n'umuntu burya birashoboka aho kugira ngo akomeze kugutesha ukuza nayo itesha mutwe ya umuntu akuzubaze se niba muzubaza reka dutahe reka dutahe ndabona paske yahageze arimo arambwira ati rero uyu munsi kucyokezo kimikino ibintu ni fire ngo Man City nta gahunda ifite yo gusimbuza Torres ngo transfer zatangiye kuryoha arangiza ati championa y'u Rwanda yageze ku munsi wa 10 ubu ndahasigaye akankiraho yamirira yo ahabwira ati biraba ari fire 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 turaba twahatwitse twahagurumitse rero inkumi nziza Harriet mu kanya mu makuru mu rurimi rw'igifaransa hanyuma nyuma ye haraza Bobby 24 ndetse na basket ubundi tubifurize gukomeza kugira umugoroba mwiza ibihe byiza kuri mwese.